umaze kuba utari kumwe n'umugabo ikintu cya mbere agasuzugura abagabo bose bakakuzako uziko abagabo binjira nk'abinjira hega bashe mbega ndavuga ngo yewe mana ubusukubaha hakaza uyu ejo hakaza ubundi Reka nongere mbahe ikaze mwe mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV amahoro y'Imana abane namwe iri jambo ndarikunda cyane kuko Yesu agiye kugenda yabwiye abigishwa ngo mbasigiye amahoro nicyo kintu gikomeye cyane umuntu yakibuze ubuzima bubaho nabi ubuzima bumera nabi nize rero ko mukomeje kumererwa neza cyane abamaze kudukunda bamaze gukora subscribe nize rero ko muryohewe cyane rero ntago biri bunsabe kuza kuvuga ibintu byinshi kuko imbere yacu imbere ya kamera zacu muri kubona abantu babiri ubushize buri wese umwe ku giti cye twagiye tugirana ikiganiro Igihozo Josiane ari iwiki bwanje buriya ni ibumoso bwanje bitewe naho nicyange ndi kubareba hanyuma iburyo bwanje hari Nadine nimba mwarakurikiye ubuhamya bwabo bafite akantu runaka bafite in common Mbaba rero mbere yuko ndibuze kwinjira mu kiganiro mbanze mbahe ikaze mpereye iburyo bwanje Nadine amakuru yanyu ni meza turashima Imana twongeye kuba ikaze kuri Kwizera Yesu TV murakoze cyane hanyuma ndi kumwe kandi na Igihozo Josiane yageze kumbwira ati nyamuneka iyo iyanjye ujye uyishyiraho ni Igihozo nako ari Igihozo Yes nashimwe cyane ego Ngiye kuguha ikaze ariko nkuko nabivuze ubushize hano ni mu rugo habaye mu rugo vraiment ni mu rugo abantu benshi mukunda Gihozo nazajya mara birenze cyumweru kimwe cyangwa banatabonetse uzaje mu mubaze ari je namara no kwezirata ariko ndamba mbatekereza kandi mu ndi ku mutima Yesu aba umugisha hanyuma mbaye ikaze reka mbanze mere kuri Nadine wabonye ubuhamya bwa Igihozo warusanzwe uzi Igihozo uyu munsi nibwo mwahuye amaso ku maso wabyakiriye gute guhura na Igihozo kandi hari ubuhamya bwe wumvise n'uburyo wabwumvise byagufashije iki kwanza nk'umuntu wari mu Burundi nawe abyumve yumve n'umumaro ibyo avuga bigira ku bantu haba abanyarwanda n'abari hanze murakoze cyane mbere na mbere ndanezerewe cyane kuba nahuye n'uyu musista Igihozo Josiane ni mukuru wanje ndamukunda cyane kandi dusangiye umurimo ijambo ry'Imana ridusaba gukundana ngo urukundo ngo niwe murungi wa vyose rero ndanezerewe cyane kuba turi kumwe bivuye ku mutima atari ubujyajya uyu ni sister wanje Mutesi ni sister wanje nabandi benshi rero ndanezerewe cyane hama kandi mbanje no kuramutsa abakunzi bacu kuko kuri Kwizera Yesu TV turasubiye ko baramutsa ku isi hose aho muherereye amahoro y'Imana abane namwe hanyuma je ubuhamya bwa Igihozo Josiane nabwumvise mu bice bibiri ariko bwari bumwe gusa nuko yabuvuze kabiri ariko bwari bumwe ubuhamya bwe bwaramfashije cyane nanje nk'umuvyeyi yubatse narakuzwe no ku mutima ndabatushe ingene yagenda aratora ibintu mwiharara urazi gutora isamaki mwiharara yifuje agasamaki ishagiriwe ariko nizere ko noneho Yesu yabigenje neza Yesu ashimwe cyane rero kwifuza agasamaki ukaja mwiharara muri pubere ku ngo yumva ka moto vraiment byari bibabaje cyane rero ndashima Imana yamukomeje ikageza n'ahantu isubira kubahuza n'umutware wiwe akaba ari amahoro ndibaza ko muri amahoro n'abana na mahoro nukuri turashima Imana cyane yego arimo abantu benshi wenda rimwe na rimwe bavuga bati ubuhamye y'umuntu ari kubuvuga ni ukwishyira hanze ni ugushyira ubuzima bwe hanze imico yacu abanyarwanda n'abarundi ifite ikuntu ifitanye isano runaka mwebwe kuri mwebwe biba bimeze gute umuntu atanga ubuhamya cyane cyane ufata ku buzima bwe murakoze cyane abagishingiye kuri ibyo by'imico twobabwira ngo uturavya hisigeze isigeze kwiherezo Yesu yaravuze ngo mugende mubigishe nibemera mubabatize rero ubuhamya iyo turi turabutanga ntago bari kwishira hanze tuba dushaka kugira ngo dufashe na wa wundi yaragifise amadide navuga mbega nanje Imana yo ntabara mbega nanje Imana yo nyibuka mbega nukora iki ni muri ubwo buryo ni muri yo sanse nawe ubundi ntago ari kwishira hanze ntawo kwifuza kwishira hanze tuba tubikora kugira ngo
dufashe n'abandi kandi ko mu buhamya bwanjye bwaherutse aho natangaga ubuhamya narabonye ama comment menshi y'abantu banyandikiye bambwira ati twafashijwe warakoze kwihangana ati natwe mbere n'abandi batangura no kumbwira ati twoza nawe natwe kadufasha ewo dufasha gusenga rero tubereye kugira ngo dufashanye tuba dushaka kugira ngo nabandi bagire ingufu bumve kuraje bumve ko hari Imana igihindura amateka ehe hanyuma Gihozo akana karorero mu kirundi niko bavuga uru nurugero rw'abantu sinzi nimburagire Burundi wageze cyane ibijumbura ndanabasuje by'umwe ariko abarundi abo mu ngagara mu kibitoki ibujumbura kuri nani mubwiza hose ndabashuje bose bose barundi ndetse nabandi baba mu mahanga babarundi ndabafite abashuti banje benshi baba mu mahanga kandi babarundi mbese barabizi turambarana karindwi kuri karindwi tubanye neza yego iyo bigeze aho ubona amaso ku maso n'umuntu ukubwira ngo narafashijwe warakoze muri kubona amaso ku maso atari a distance biba bivuze iki kuri wowe bituma wongera gutekereza iki sinzi baraza no kubibona muri kamera ko nahindutse birandenga numva nezerewe cyane kumva umuntu akubwira narafashijwe kubwo ubuhamya bwawe kuko iyo ubuhamya tubutanga gutanga ubuhamya no kwiyemeza bisobanuye n'abantu nukwiyemeza umuntu ababizi ko harimo batazabyumva harimo nabazabyumva iyo ugize umugisha ukagira umuntu uvuga ati hari ikintu nungutsemo mu buhamya bwawe byanyigishije gukomera iryo numva muri njyewe ntazi ukuntu nabivuga kuko bahinduriye benshi ku gukiranuka bazaka nk'inyenyeri ndashimira Imana kumba mbonye umusaruro w'umuntu niyo yaba umwe wagize icyahinduka ku rwo buhamya bwanjye rero nk'uko mugenzi wanjye bivuze ntago bibara kugira ngo twitanga si nuko dufite uburenzi ubwanjye kare abantu bajye banatanga comment kumva ravuze ngo natwe turabugira ariko ngo si ngombwa kwishyira hanze ntago tuvuze ngo ubwumve nimba udashaka kwishyira hanze kuko kubwumva si itegeko tubyumvishe kuko njyewe nta nyungu ndi bugire ngo wenda ngo ndinjize amafaranga nubivuga nubyumva icyo ninjiza nuko nzi ko mu buhamya bwanjye ABCD kugeza kuri F uraza kugira akantu kuramo byibuza kagira icyo kakumarira ako kantu kagahinduraho cyangwa nawe ukavuga uti ubwo ngeze muri uru rugamba rwo kwihangana nangire kamihanganire ubwo nshonje bitageze ku rwego rwo gusaba reka nkomere sindagera igihe cyo gusaba wenda nshonje ikintu runaka ariko ndumva ntaragira ku rwego rwo gusaba reka nkomere na runaka yarakomeye nicyo tubivugira ikindi ni kwamamaza umwami wacu Yesu Kristo ko harahakura hari nahageza kuko mu mico yacu cyane abarundi n'abanyarwanda ubwo kubera ko turi kumwe n'uyu murundi kazi biraza gutuma mvuga gutyo harimo ahantu umuntu avuga ngo ibi ngo ntabwo umurundi wabyihanganira na munyarwanda wabyihanganira ibi ngibi ariko tusha kumvisha ko arababyihanganiye nicyo bisobanuye yego ndabashimiye cyane kuri navuga ngo uyu mwinjiro wo muri kiganiro cyacu tugiye kwita tuvuga yuko kimwe cyatumye kugira ngo muterane gutya nuko mu buhamya bwanyu hari mwipfundo umuntu wumvisha ubuhamya bwanyu ahita abona n'ipfundo ry'imbabazi ndetse n'ipfundo ryo kwihangana buri wese muri mwebwe afite icyo yakigira ku buzima bwa mugenzi we afite icyo ya uko mwabisangiza abantu abadukurikiye bagira ikindi kintu bakuramo wenda gitandukanye n'icyo bumvisha mu buhamya bwa Nadine wenyine gitandukanye n'icyo bumvisha mu buhamya bwa Gihozo wenyine Nadine bitandukanye ho gatoya we niwe wari wasize umugabo kubera atari yihanganye we aramusiga kwa Gihozo we umugabo niwe wagiye bitavuye ku mico mibi ya Gihozo ahubwo bivuye ku bigahunda z'Imana bwite ni byo ngibyo hanyuma uyu musozi y'ibintu soje neza njye mvuga ko biba biri mu mugambi w'Imana iteka tuba mu rugamba twese harimo n'abagore benshi bari mu rugamba nk'urwo twari turimo habe Nadine habe nanjye ariko uyu munsi gusoza kwabo niko kuzababwira ko byari birimo Imana nawe igihe cyose umuntu atarasoza urugamba ngo rurangire neza uracyarwana n'abadayimoni uracyafite urugendo rurerure niyo mpamvu jyewe rero mvuga ngo byari biri mu mugambi w'Imana kuko byashoje bimvana mivuga butumwa bimvana mu uri kuvuga ibi kuko hari abantu batangiranye nangira urugamba ariko batatu nyuka kucana ngo bavuge kuko nyine wenda ntibyashoje neza kuko ngenze umudamu nzi twari duturanye yarahukanaga gusa
ariko yaje kubyara kabiri kuri uko kwa ukanabyara kabiri abana batarabo umugabo urumva ntiyakicara no ngabivuge kuko si byashoje neza kandi nawe yarari mu rugamba riri y'umuntu kwicara no tukabivuga confidence tugira n'ikintu duhurijeho nuko byashoje neza tuvuga rero ko byari mu mugambi w'Imana yego reka mite abari byo mitana na jyaho mbikomozeho kuri urwo rugero duhaye rw'uwahukanye inyuma hakaza kuvamo abantu bataru wa wa mugabo yari yahunze bisa nko guhungira ubwayo mu kiguna niko ikinyarwanda bavuga hanyuma reka dute tureba umuntu umudamu warusanzwe ari kumwe n'umugabo hanyuma ugiye kubaho mu gihe runaka atari kumwe n'umugabo bimwe mu bisitaza cyangwa mu ngorane ahura nazo uretse gusonza n'ibindi ibindi bisitaza ahura nabyo nibi reka mire kwa Nadine murakoze cyane ibisitaza ni byinshi cyane umaze kuba utari kumwe n'umugabo ikintu cy'ambere agasuzugura abagabo bose bakakuza ko uziko abagabo binjira nk'abinjira hega bashe mbega ndavuga ngo yewe mana ubusukura bahakaza uyu ejo hakaza ubundi ngo je cyo giye nagenda nkamara turi wa mwa nari mvye abana batanu giho bata bakahita bambwira ngo uwa gatandatu uzo mutuvyarira erega bakome ngo basinye bashize ko nitegeko ubona nyine babonye ko uwo kubyara nyine ko nabandi nundi waramubyariye nuko nkababwira nti nibikunda genda kishijwe umubiri wanje n'urusengero rw'Imana mumve ko mva ko satani bumve yego ndavuga nti kandi haya umugabo yarahari nta wari kwinjira nga cyanangura kubona agaciro icu umugabo yarankingiye ntangura kubona agaciro ka wa mugabo yavuga jewe ko nari umukristo ko nari namenye Imana buyiyo nihangana Imana niyo ari kubihindura ari naho habona cye mfata decision ni yagaruka kuntura nzosubira kugenda biba biteye ubwoba jiribe biba biteye ubwoba kabisa hanyuma ahangane kwa Nadine wowe noneho Nadine yamaze amezi atatu wowe yamaze imyaka itandatu ni amezi umunani maitresse byari bimeze bite wowe atubwiye agasuzuguro byari bimeze bite ubundi umugabo kweri koko ni umutwe nabwira umuntu wese w'umugore njyana nabivuga uri kubona umugabo we hafi bakaba batari kumwe namwifuriza gushakisha uburyo bwose bushoboka no gusenga ashoboka ngo basubirane kuko umugabo mu rugo nshuti yanjye nayo yabataha umugabo burya n'umugabo mu rugo bigira usibye nicyo cyubahiro abantu bamubonana nawe mugore tuvugishije ukuri uba wumva utuzuye niyo waba ufite icyo wumva utuzuye ahantu hose wicaye aho ugenda yewe memu no ku muntu ufite abana no kuha abana uburere hari uwo ubona yanze kubyumva rwose wambwira uti uri nyina uti kora iki ngiki agahita kureba rwose nk'aho wagira ngo nta kintu uvuze kuko haraburamo akantu rero mu byukuri iyo umugabo adahari cyambere n'ubwihebe narabivuze nge hejuru agasuzugura abone kwiheba kumva ko nta nundi wakwemera icya kabiri nyine ni akajagari k'abagabo ko ntigashobora kubura kuko umugore wese wibana utari kumwe n'umugabo shaka abagabo sinzi uko numuremye sinzi muramunukirwa hari baramunukirwa barareha rareha uratambuka ati ntabana n'umugabo uwo mu gitondo akagusaba ubushuti ufite umugore akagusaba umwe sinabasore bagusaba ubushuti ufite umugore agusaba ubushuti uwapfakaye wapfushije umugore akagusaba ubushuti uyu musaza akagusaba umuntu wese aragutondagira yani nakicira ugira kuko buriya umwana w'umukobwa ushobora kumusangana ugasanga nta mugabo wapfushije umugore wamutinyuka ngamusaba ubushuti wenda n'abasore akono n'umugore utagira umugabo shuti yanjye nta muntu numwe upfuye ijisho uwavuye mu ryinyo uwumvishije ashatse kuruhuka wese yumva yaruhukira iwawe yes niko bigenda nanatinya n'abana rero ako kajagari nako karahaba kenshi ukumva ubuze yani bikagutesha position kandi uri muri position wa mugano ushaka umuntu ntago byoroshye noneho abantu nabo bari kuza kandi ushaka si uri kuza ni ibintu rero biba bisaba mate fiziki ni imibare ya indi nyina algebra bo sinzi biragoye kugira ngo iki kibazo nze kugihereza umurongo wa nyaho
ariko umudamu ntago ari kumwe n'umugabo we ndetse wenda rimwe na rimwe byanavuye ku mpamvu zitarize ariko umubiri uracyakora muri babandi bose baza ntihariho nawe urwana n'umutima ukavuga uti uyu nguyu se muri ya myaka itandatu nta waje ukarwana nawe n'umutima ukavuga uti singumve kwemera ubishyize rusange none uranyumije ubundi numvaga nyine turi bibishyira rusange kandi ndabona ushaka kubishyiraho bwite hanyuma rero kuri njyewe nyine ntawe nigeze numva nakwemera kuko ngina nimungoswe n'ubukene nahuye n'ubukene buri dogre ya nyuma idatuma utekereza umugabo iyo nza kubona ibiryo yesi nari kubitekereza kuko umubiri ni umubiri kamemu ya ariko wenda nkatangirirwa nanone n'amasengesho no gusenga ndetse na doctrine yaho wakuriye hari ukuntu umuntu akurira mu itorero ugasanga ikintu nk'icyo si ikintu wakubahuka uvuge ngo nyigiyemo rero mu by'ukuri mu bigaragara narashonje cyane biri mu rwego rutuma natekereza umugabo cyokora nanjye sinanarabonaga benshi kuko nabaga ameze nk'umusazi nambaye imyenda icurikiranye umwana yanyayeho urumva abana bose byabaga umwanda mu rugo n'umusazi wanumagaho yani n'uwari kumbaza ni babandi ba hagijyaga kuza basaba cyo nuko nsa yani urumva ikintu nasaga nyine urumva wa muntu usabiriza ni bande baza na bakarane na batoto nabandi nkabo ngabo ariko ubwo kubera ka ubunarimo yani ntago narindi muri ka yabagabo nago byari kunzamo koko bitewe n'imirerere n'imikurire umuntu asigara nati ariko giho uribuka ukuntu bazi bakubwira ngo uri mwiza bakaza batangira ijambo ngo uri mwiza aho ikintu gitera agahinda nukubona umugabo wawe yaragutaye mubyaranye gatanu cyangwa gatatu yarangiza akagenda cyangwa se akagukubita cyangwa akakwanga akakugirira nabi undi mugabo akaza akakubwira ubwiza ufite utangira kwibaza se uyu muntu ukambwira ko ndi mwiza kandi undi yaranaye ndafata ikindeke iki ukavuga ati se wanjye ko yanesheje umutwe ubwiza bwanjye ntago ari kubureba akabwira ati yakugurana n'iduka na byibuha abagabo banza baratanga njye barabimbwiye rero kubinyibutsa hari umugabo yaje ati nzajye nkugurira nido urareba kunanutse nzajye nkuzanira ke kope cyane do buri munsi yataye yawe umugabo yajya agashima atangiye kuyihindura umva ngo ndananutse we kwa jenera Yesu toka satani ndananutse ndakomeye hari n'abantu rero badatokeshwa na toka bikagusaba kwishyiraho n'igitsure kuko njyewe hari ahantu nageze nshyiramo n'ubushizi bw'isoni kugira ngo nice ku bagabo yanga avuga nabi twabura n'umuntu mu nzira nari maze kuba metre ubwo maje no kurya maje no gukaraba ugahura n'abandi ba metre hari ama metre rero babona mu rusengero batereta bari no mu rusengero kandi mu bwenge cyane rwose mu bwenge woya wivuga amazina urumva kamemu ntabwo njye nyankoresha amazina urumva ugasanga umuntu aragutereta ku mubintu by'ubwenge agufashirizamo ariko akaba yavuga ati urumva tuzanahurira aha tuzanyura aha ngaha ukazajya kumutahura bigeze kuri aho rero iyo bigenze gutyo niho nashyiragamo na mapu y'ikiki yitwa ubushizi bw'isoni ugashyiramo igitsuri ugashyiramo akantu kugira ngo uvuge na nabi naho abantu benshi banakurije ko baba babona ameze nk'udakijijwe kubera kuvuga avuga niba kuyavuga ariko ibyo byose ni ibintu umuntu yigira mu butayu ubundi utabaye mu butayu ntushobora kumenya amashuri erega ubundi ni ubutayu burigisha shuti yanjye burigisha kabisa burigisha rwose ubyo uvuze ati bo mu rusengero nabo mu rusengero nanjye bari barimo bitwa yuko basenga asangiza ibyera byo kwikanisa ku ibishengero ry'Imana yitwa ngo ni umudiyakoni n'iki ariko kandi afite umugore we mu nzu akagaruka gushaka uwundi gusa ikintu kimwe navuga ahangaha turi mu kwasoza navuga kuri iki kintu ko twifuriza abagore bose batari kumwe n'abagabo icya mbere ni ugusenga icya kabiri ni ukumenya kutumva amajwi ko umuntu yiza kukubwira ko uri mwiza kandi uzi ko ufite ibibazo bibaze nawe umuntu azi neza ko umugabo yagutaye atakubwirije ko uri mwiza tayari nujya kumva ayo majwi y'ubwiza urashinda ukuguye niko bimeze yego ngo dufashwa no gusenga ugusenga kuramfasha bafashwe no gusenga biyime amajwi y'abandi bagabo ibyo babwira ibyo byose ntibabyumva bakomeze umusaraba wo gusenga kugira ngo urugo rwabo rwongerere rubeho yego hanyuma byanze bikunze nk'uko natangiye mbivuga kimwe mu biri mu buzima bwanyu mwahuye nabyo ni imbaraga zo kubabarira buri wese muri mwebwe afite uburyo ubuzima bwo kuba cyangwa se kubabarira imbabazi zaje muri we mudusangize buri wese uko byari bimeze uko byari biteye byaje bite kucyumvise ko aricyo gikwiriye icya mbere ngende buhite mvuga Nadine uko n'uburi dutwe tuzi ko itegeko ry'Imana kubabarira ririmo cyane rwose mu mategeko y'Imana gutanga imbabazi
dizimo icyo nicyo intambwe ya mbere kumuntu wese ukijijwe sinzi niba nawe ari cyo cyambere wiyumvise niko bimeze ije muri mara yavuga ngo utababarira nawe ntazababarira ngo mubabarire kugira ngo namwe muzabashe kubabarirwa icyo iryo rero niryo rya mbere niyo ntambwe ya mbere twebwe ubwacu twiyumvisha umuntu wese w'umukristo aba yumva ko nibwo umuntu aguye mukira urababara pe urumva Nadine kujya gufata umwanzuro kuva mu rugo akagenda nuko ababaye gihozo kugera ku rwego njya gusabiriza nuko umutima urabuze ego riga twese na utabi nange nabitekerejeho kwiyagura nabitekerejeho nagiriwe imbabazi zo nari ntwite gusa iyo mbana twitara imbana sinigeze mu bamyoganye nabo byumvise ko navuye kwa muganga kwa padri banyimye ibyo kurya by'umwana by'abana nkumva nakwinaga mu kwiyagura na muntu n'umuri muri yika noneho ngewe rero kuko nari narasabye imana kuva nkiri umukobwa ni imana uzambabarire sinzabyara abana babagabo batatu bane batanu uyu nguyu papa wiwe uriye papa wiwe icyo kintu nari gisabye imana imana irakinkorera abana bose mfite kugeza isaha nabwo mutwari wanjye yego rero nageze ahantu ndavuga se kujya gushaka uwundi mbona bitari bwemere imana kwitanya imerera ko nshaka uwundi iki imana afatanyije ngo ntiyakagire ugitandukanye yego uwakwiyahura ntuwakwiyahura byibuze nkaruhuka umuntu wese ariko ntekereza abana banjye naba nsize imana itanyandikiye iminsi yo kugenda hamwe no gusenga kwa gusenga nyine imana iramfasha mwuka wera aramfasha uyu munsi turi kubivuga Nadine hari abandi bantu bameze batyo bageze kuri yaka yo kwiyahura kavuga ati sindi bushaka undi mugabo sindi bukora iki erigari n'umuntu hari n'umuntu mubana akagusigira amateka tumutasha kundi akakana umunyumve hari umuntu mubana akagusigira dosiye itumutasha kundi mugabo nubwo yaba yapfuye ukabutarungurwa n'undi muntu iyo dosi y'umuntu yikoreye mu mutima azi ko adashobora no kongera gushaka gize ngo uyu muntu niyihebye ariko icyo twamubwira ni kimwe Yesu yaravuze ngo nimuze abarushye abaremerewe ababuza babo ababuza babakunda ababuza babitaho munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima rero ni Yesu wenyine utanga urukundo aho abantu barubuze niko twamubwira kandi niwe wadufashije muri urwo rugendo rwatumye natwe tugarukira ku myobo yo kwiyahura rero uyu munsi impamvu twatanze imbabazi nuko twumvishe ko natwe twababariwe kandi ari ngombwa rero umuntu wese wamaze kwiyumvamo imbabazi ni ngombwa ko atanga imbabazi yes mudusangize cyangwa buri ikindi twakongeraho nuko burya giho imbabazi ziriho ariko ntago ari imbabazi ngo ndamubabariye ngo ariko erega nubwo wumva ngo ngewe ngo naragendaga nge nagendaga ari mu vacances ya desemene agenda agatasaba imbabazi nkagaruka kubana rwa rukundo nkagaruka gutyo ariko nubwo nagendaga wumve ko harimo n'abandi bo batafata ngo basohoke inzu ariko bagabuye ibyumba ndamubabari ariko nzaniryamira mu cyumba cy'abashyitsi abo ngabo nabo bisubire ahubwo ikintu majije kubona Nadine ni ukubura urukundo abantu babana bameze nk'abanyabusiness uyu munsi wano nige ndi kuvuga umugabo wanjye nakazagira gafatika bavuga ngo uyu muntu ngo atunze urugo nukuri kw'Imana ariko namubabariye ntitaye kubya akazi kubera urukundo ubundi cyambere tugomba guha agaciro cyatumye duhura icyo icyakabiri ukanamenya ko uyu muntu ntago yakwanze kuko akwanze ahubwo mumenye ko abona ibitero ese mwibuka ko abantu baterwa uzi uko nubwo turi kuvuga ku bagabo badutaye cyangwa baturetse cyangwa batugira ibibazo hari n'abagore b'abanyabibazo kandi abagabo bababarira yani nuko wenda abagabo batajyabaza ngo bivuge kuri social ariko hari abagabo nzi abanye n'abagore bababarira ari mu mbabazi gusa atanazimusabye akafite umugabo we w'umusinzi w'umusamanyi w'umusazi biraho nyine ariko akamukunda akanamubabarira rero imbabazi ngiye uko nazibonye iyo wibutse imbabazi Kristo yatugiriye agatanga umubiri ugashwanyurwa ari atarigeze gukora icyaha na kimwe akemera gufata niko Yohana yavuze ngo wabura n'umufata igitabo warakibumbura yemera kumena ibimenyetso atugirira imbabazi atazi ko tuzaba inkozi z'ibibi zingana gutya wumva wababarira mugenzi wawe atanazi gusabye si ngombwa niyo mpamvu izo mbabazi ziriho ariko nizazi n'umuntu abwiye ngo mbabarira ariko ubundi ukibabarira umuntu umubabarira narabikubwiye n'ubushize umubara ataranazi gusaba akavuga ati ndarwaje jewe niko nabyise niyatuye ibintu bivuga ngo ndarwaje jewe umugabo wanjye nawe n'ikibazo twashakanye ararwara harahana nyine yararwaye nagaruka nzamubabare nyine ubwo azaba harimo yoroherwa nze ndwazi
kandi ndashimira Imana yarakize. Amen. Yes, nukuri wishakira inyito kugira ngo ukire ibikomere. Yego. Nkuko Josiane bivuze, ni ugutanga imbabazi utarazisabwa. Turi mu gihe cyo gutanga, tugomba gutanga imbabazi. Imana yavuze ngo mubabarire kugira ngo namwe mushobore kubabarirwa. Ni ukumubabarira ataranazi gusaba. Nk'ubu ngiye nange ibyo nkora umvuga ndimo ndakora Imana aba ari ibishima. Imana ibibone. Nta gukora ngo ushimwe n'abantu. Aba utegereje ngo uzashimwa n'abantu ni ibibazo biribiri cyane. Ikindi nazi bagomba kumenyana none. Kandi nyuma yuko unamubabariye ukora n'ibikorwa bimwereka ko wamubabariye, wamubohotseho. Icya gatatu gikomeye natangariza abantu. Nzahora mbivuga. Iyo umuntu atanze imbabazi arabohoka. Cyane rwose. Kuko umuntu wese utaratanga imbabazi ntashobora guhagarara ngo abe free. Nashakaga rwose mudusangize ubuzima bwa nyuma yo kubabarira uburyo wiyumva uba free urabuhuka ngiyewe nakubwiye ko namubabariye mu rusengero wacu ka rugira niho yaje arapfukama mu bantu ndamubabarira ndabuhuka mvuga uyu munsi ndi free kuko na warabizi ko namubabariye kandi n'umutima wanjye urabyemeza ko namubabariye agakora sinumvise mfasha tukarimbo narabohowe narabohowe ndu mwana w'Imana narabohowe narabohowe ndumwana w'Imana narabohowe narabohowe ndumwana w'Imana narabohowe narabohowe ndumwana w'Imana haleluya haleluya nukuri yes abantu batwumva ku isi yose abataratanga imbabazi musaba Imana musaba umwuka wera abaha imbaraga zo gutanga imbabazi biraryoshye gutanga imbabazi birabohora gutanga imbabazi urasinzira gutanga imbabazi bizana amahoro umva warabohora wirerera abana wumva uri mu mutuzo rwose nyirubwite we nimba ataranahinduka nakazi kakomeza remererwe n'ibimuremerera gusa uburi tayari ita isaha yose yo kubwira umuntu ngo ndakubabariye reka nkubwire niwe n'urugero ndi kuvuga azana bigerageze na di ubikore bigezo wikirira uvuga uti ndakubabariye wumva ukuntu umera mu mutima kandi ari ibikino none ubikore uri seri uvuga uti ndamubaba ibyo yakoze ndanabyibagiwe kandi gutanga imbabazi bijyana no kwibagirwa wikubika ibyatambutse cyane rwose nangeje nimba byibuka namubwiye yuko nange namubwiye ko mubabariye atabanje kunsaba imbabazi ni ndakubabariye ni kandi nange sindi intungane nange buriya hari ahantu nabana nagukomerekeje nange ugire gute umbabarire nibyo ngibyo Kristo ashaka nyuma y'ibyo ngibyo rero ntahise numva amahoro nta kindi gitsitaza nyuma y'imbabazi rwose nta rubanza kuza kubabarira umuntu akageza gusura abana baba mu nzu wowe ukodesha wishyura unabagaburira nta rukweto nta kantu na gatabazaniye ukamubabare kugera ku rwego z'agasura abana be ukamubohokaho nabo bakabohoka yes aho kuza kureka kubabarira umuntu waramwimye imbabazi ukaboha abana bawe ukabarera ubarerana ubugome bari gukurana ubugome papa ni mubi papa yaraduye mukiye papa ni mubi ariko iyo wababariye ngiye kurya isaha abana banjye basenga Imana bakanamusengera ariko ataranaza barasengaga bakanamusengera kuko ni naramubabariye ndabwe ni papa nawe yaratewe satana aratera ariko igihe kizagera ze ni papa wacu bakanyonga abahehe kandi ugari mu mujyi wa Kigali nkabwa ni yagiye Darifuru kandi nta nubwo ari umusirikare kubera iki kubera nyine ndumva nashaka ko bababara bizamara igihe ahubwo babare bazi ko igihe kimwe azaza kandi azaza ari papa rega buri ntagikura izina papa ntanigikura izina mama yewe mwabagabo mwe namwe mwabagore mwe muri kutwumva ntakizakuraho kuri umuntu yabaye umugabo wawe ntakizakuraho ko wabaye umugore we ntakintu cyakuraho mwabaye umwe rwose mubabarire yani naho utashaka ko mubana ariko mubabarire harakana umvuze gakomeye naho utashaka ko mubana ngo mukomezanye ariko mubuhokeho ikindi gutanga imbabazi umaze gutanga imbabazi nk'umubyeyi utanga imbabazi abari guha urugero rwiza abana biwe example nziza abana bagakura nabo bazamenya gutanga imbabazi burya zijya mbabazi ubagiriye umugabo wawe cyangwa se umugabo agiriye umugore we abana bakabibona ni urubuto rwiza uratera mu bana abana bavuga ati kumbe natwe tuzaza turababarira bakacubamo imbaraga we mama wabo cyangwa papa wabo wagize nabo bakaca bavuga bati natwe tuzaturabigira uko nyene ni byiza abana bakisanta amahoro ariko shiribe uzi ukuntu abana baryohe babona ababyeyi bombi urabizi nibyo rwose bakiriho Imana ikibarinze ku mugabo wibana cyangwa umugore wibana hari nitandukaniro ku mugabo n'umugore bongiye kubana rwose rero nukuri byanze bikunze
umuntu wadukurikiye muri iki kiganiro yumvise byinshi, yumvise ipfundo ry'imbabazi, yumvise ipfundo ryo kubabarira, ndetse n'icyo bivuze ku mutima w'ubabariye, ndetse n'icyo bimarira ubabariwe, byose biba bifite icyo bisobanuye. Munyemere rero kuko turi kumwe Nadine, naguhaye ikaze winjiye mu muryango wa Kwizera Yesu TV ndetse na Gihozo. Imana amahoro nibakomeze. Hanyuma munyemere rero dusengere mwe muri mwebwe. Narakantu numva ashaka kuvuga ntacikanwa, ni ukuvuga ngo muri Yohana 10 umurongo w'icumi aravuga ngo cyazanye Satani yazanywe n'iki? Satani yazanywe no kwica, no kurimbura, no gusambura ibintu byose, no kwiba. Rero ijuru ngenda kuvuga ijuru, urugo ni ijuru rito. Satani rero yinjiriramo kuko azeti bari abantu babaye umubiri umwe, nina basepara nzaronga nanjye imitima nigarurira. Donc nta mugore yavuga ngo amerewe umugabo wakiriho akimubona ku kantu gato gusa bashwanye ngo baratandukanye ngo yumve ngo aruzuye, ntago aba yuzuye uburigice. Maze kuburigice naho wasenga gute giho, naho wasenga gute uba wumva ari ikintu kibura, ntago biba biri gufata. Rero bamenye amayeri ya Satani ko yazanywe no kubatandukanya, bamuhagurukire nk'uko muri Yakobo 4:7 n'umurongo wa 8 bavuga ngo murwanye nawe azaduhunga, barwanye Satani Imana ibagirire neza. Twese turimo wumva ushaka rwose umubwira senge nta uri mu mavuta bakuririmbiye ko twabohowe twarabohowe twese twamaze kubohorwa mu mwanya wose tuba turi mu kuri hano nabo ababyeyi ntabwo ari mu ikinamico twarabohowe n'ukuri. Amen. Hanyuma uko biri kose cyangwa se uko bimeze kose, Imana niyo mahoro yacu, niyo murengezi wacu, Kristo niwe rutare rwacu, kandi tumwiganiyeho ntabwo tuzatinya. Reka rero uwo mikoreriho nase ahubwo reka twese uyidutunge dusenge arusange, kuko tumaze igihe asenga wenyine nanjye ngasenga nyine, reka tubasengere. Mana mu izina rya Yesu turagushimiye kuko ushoboye byose, nukuri tugushyize imbere zinongo, uri Imana itabura uko igenza abantu bayo, tugufite ntabwo twifuza undi murengezi. Tugushimiye ko utega amatwi ugasobanukirwa amasengesho, kandi wowe uzi gutandukanya ibyo twebwe twibwira. Turasenze kugira ngo aba babyeyi batanye n'ingo, aba bapapa bataye ingo, aba bana imiryango itabana, tuyizamuye imbere y'Imana kugira ngo Uwiteka wongere usubiranye aba bantu, wongere utange imitima yo gutanga imbabazi, wongere utange imitima yo guca bugufiya. Dusengeye aba bagabo kugira ngo nabo bagire umutima wo gusaba imbabazi mu izina rya Yesu Kristo. Aba bagore batunze gusaba imbabazi, nabo ubahe umutima wo gusaba imbabazi mu izina rya Yesu. Imiryango yose turayisengeye kugira ngo abantu bongere biyunge, abantu bongere basubirane, abantu bongere barera abana bari kumwe, abantu bongere bakwize umuryango katika jina la Yesu Kristo. Urakoze kuko ubikore kwibahisha, kandi urakoze kuremye ibyo twe tutatekerezaga mu izina rya Yesu Kristo. Fashe Nadine umukomereza amaboko, nanjye unkomeze, kandi ukomeze kutugira akanwa katurira abantu h'umugisha, kuko hari icyo waduhamagariye, hari impamvu yatumye duca muri biriya, hari impamvu yatumye tubanziriza abandi gutanga imbabazi, nuko wagira ngo hagire ibindi byinshi byubakwa. Ngaho Yesu tugirire neza, kandi ukomeze kuba ku muryango, bisabye nize ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Yego.